ubuyobe, imitego n'ibitero bya sekibi, ububasha bwa muntu, urumuri rwa muntu, umutsindo, ubutabazi bw'abamarayika, ubucibwe bwa shitani, ubutabazi bw'abatagatifu, inyenga ku isi, muri umunyu w'isi, muri urumuri rw'isi. bavandimwe inkoramutima za Nyagasani Kristo Yezu akuzwe. Mu kiganiro cy'ubushize nabumvishije urugamba rwa sekibi ubwo yari yafashwe ikubiswe umuriro w'amasengesho, tuyitegeka kumena amabanga mu izina rya Yezu Kristo. Imena amabanga y'uburyo ikoresha umubare 666 mu gutera isi. Mwumvise buri gika cyayo icyo gikora. Ngira ngo ndongera mbibasubiriremo kw'icyo ngamije ku myaka mfite maze mu rugamba ndwana na sekibi, ari ukugira ngo abantu bamenye imikorere yayo, bamenye n'ububwa bwayo, kuko nasanze abantu bayitinya kandi nkabona bayitinyira ubusa, nta n'icyo mbona gifatika cyatuma abantu bayitinya ugereranije n'ububasha Imana yahaye umuntu. Abantu bibagirwa yuko shitani ari igicibwa. Niyo mpamvu rero mpora mbyibutsa buri gihe kugira ngo buri wese yumve yuko muri batisimu duhabwa ubusaseredoti, ubuhanuzi n'ubwami. Turi abami, kandi mu gitabo cy'intangiriro mu iremwa rya muntu ndabibutsa yuko umuntu yahawe gutegeka ibyaremwe byose. Mu byaremwe byose rero na shitani irimo. Ariko usanga muri iki gihe turimo abantu bifata nkaho ntacyo bashoboye, bagatitira imbere ya shitani. Iyo mbabwire ko ari ibintu bimbabaza. Maze n'igihe mbwira abakristu, namwe ndabibabwira yuko iyo dutinya shitani cyangwa tugatinya abarozi, icyo gihe shitani tuba tuyihaye imbaraga, tunayogeje. Ni nkaho ariyo tuba tugize Imana. Ko niba uvuga uti ndasenga ndi umukristu, umukristu bivuga undi kristu, umukristu bivuga undi kristu. Umurozi cyangwa umupfumu bivuga indi shitani. Kumva rero undi kristu yatinya shitani, icyo gihe tuba twemeje ko shitani ifite imbaraga ziruta iza Yezu. Iyo umaze kwemeza rero ko shitani ifite imbaraga ziruta iza Yezu, mu by'ukuri ni ukuvuga ko shitani iba yabaye Imana yawe, kuko Imana bivuga ikirusha ibintu byose imbaraga, ububasha n'ubushobozi. Icyo gihe rero uba wemeje ko shitani ariyo ifite imbaraga, ububasha n'ubushobozi, ni ukuvuga ngo rero ni nkaho ariyo iba yakubereye Imana. Bavandimwe, tujye dushishoza mu byo tuvuga n'ibyo dukora n'ubuzima tubamo. Mu bukristu twiyemeje kuba ubukristu, nta muntu ubuhatirwa, nta muntu waguhatiye kuba umukristu, nta n'uzaguhora ko utari umukristu. Ngira ngo mu byangombwa babaza mu nzira zose abantu banyuramo, baba abatembera mu gihugu, baba bajya mu mahanga, ntawubazwa icyangombwa cy'uko ari umukristu. Uvuga uti wenda reka ni masike niyoberanye ko ndi umukristu kugira ngo wenda nkunde nyure hariya hantu. Kuba umukristu ni ubushake. Niba rero ari ubushake, niba warabikoze ubishaka, bikora uko biri. Niba kandi wumva bikunaniye, ubyihorere, nta gahato karimo. Ariko ndagira ngo nkubwire ko bitera agahinda bikanababaza iyo ubona umukristu atinya shitani. Bavandimwe rero, mu kiganiro cy'uyu munsi turakomeza tureba, kuko mu biganiro byabanjirije icy'ubushize twagiye tureba imandwa, abazimu,
n'ibindi bijyana n'imandwa. Uyu munsi rero turareba Nyabingi, kuko buriya abakiri batoya wenda ntimubizi, kuko cyane cyane njye numva iki kiganiro abakiri batoya aribo cyanafasha kurusha abakuru, ko abakuru nubwo babyirengagiza ariko baba babizi. Ubundi kera Nyabingi ntabwo yarengaga Nyabarongo, na Ryangombe ntiyarengaga Nyabarongo, kuko Nyabingi yabaga aho bita mu Nkiga, Ryangombe nayo ikaba mu majyepfo, kubera ko Ryangombe yinjiriye ku Kanyaru, Nyabingi yinjirira hariya hafi y'Ibirunga. Ubwo rero ni ukuvuga ngo bisa nk'aho byari byaragabanye, ariko kubera gushyingirana, ko burya niba mutari munabizi, nta shitani yambuka umupaka itari mu muntu, kuko uwo ni umupaka zari zarishyiriyeho. Mboneyeho kubabwira yuko n'imipaka isanzwe y'ibihugu nta shitani yambuka umupaka itari mu muntu, ko shitani zikorera mu gihugu zigakoresha umuco w'igihugu n'ururimi rwacyo, kugira ngo rero shitani yambuke keretse iri mu muntu. Mbere rero yuko tuganira kuri ibyo bya Nyabingi, ndagira ngo twongere nk'ubusanzwe twiyambaze umubyeyi Bikira Mariya, kugira ngo adufashe gusobanukirwa no kumva urugamba turiho, kuko ari we warurwanye mbere yacu. Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, amina. Mubyeyi wacu Bikira Mariya, ndagutumiye kugira ngo uze udufashe kumva no gusobanukirwa, kandi dusabire Roho Mutagatifu kugira ngo aduhe ubwenge, ubuhanga n'ubushishozi, kugira ngo ibyo tuvuga n'ibyo dukora bibereho guhesha izina ry'umwana wa Yezu Kristo ikuzo. Ndakuramutsa Mariya, wujine muhorana n'Imana, wahebuje abagore bose umugisha, na Yezu umwana wabyara asingizwa. Mariya Mutagatifu, umubyeyi w'Imana, urajya udusabira tw'abanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira. Amina. Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, amina. Bavandimwe nkoramutima za Nyagasani, uyu munsi icyo tugiye kurebaho ni icyitwa guhangwaho na Nyabingi. Nyabingi rero nk'uko nabibabwiye, kera yakoreraga aho bita mu Nkiga. Nyabingi ikaba ikomoka kuri Nyabyinshi, umukobwa wa Ndahiro Cyamatare, yoherejwe i Karagwe kwa Nyirasenge. Ni ukuvuga ngo rero mu Nkiga ntabwo bakundaga cyangwa n'ubu bakunda kubandwa Ryangombe. Mu Nkiga bakunda kubandwa cyane cyane no guterekera Nyabingi. Nyabingi ni nk'aho yabaye Ryangombe iwabo, ariko ni amashitani abiri atandukanye. Ngira ngo murabizi ko nababwiye ko Ryangombe yari umuhigi. Nyabingi rero bamwe bakayita Nyiramubyeyi, abandi bakayita Biheko. Ni ukuvuga ngo rero mu Nkiga niyo yahingukiye iva i Bugande. Nyabingi niyo shitani itinyuka kwiyitirira izina ry'Imana, ikiyita Imana, bakayisenga bibwira ko ari Imana yo mu ijuru, ariko ibikorwa nyine byayo ntibure kubikomeza mu ibanga. Niyo yise Imana, ariko abikoresha hari n'ibimenyetso biranga nyine yuko ari ibya Nyabingi, kuko ufite ibimenyetso byayo wenda turagenda tubibona gahoro gahoro. Uwo Nyabyinshi rero yabaga kwa Ruhinda, niho yagiriwemo n'imyuka y'ububasha budasanzwe bwa Sekibi. Ndagira ngo mbibutse yuko uko Nyabingi yitwa Nyabingi mu Rwanda cyangwa i Bugande, mu bindi bihugu igira amazina, kuko ntabwo ikorera mu Rwanda cyangwa i Bugande gusa. Ni Bugande ubwo niho yanyuze, ariko wenda ivuye ahandi,
kuko wenda ibihugu ntiyagiye bifatira rimwe, ariko Nyabingi niyo shitani ikontorora, ihuza imirimo yose y'inyenga. Ni shitani ikomeye, ni shitani ikomeye cyane, ihuza imirimo yose y'inyenga. Ni nayo mpamvu nyine yiyitirira Imana, kuko niyo yungirije Lusiferi, kubera ko rero Lusiferi aboshye, Nyabingi igakora imirimo yose y'inyenga. Uwo rero Nyabyinshi yagaruwe mu Rwanda na musaza we Ruganzu Ndori, avuye aho yari yarahungiye i Karagwe kwa Nyirasenge, azaje kwima ingoma ahagana mu mwaka w'1600. Muri icyo gihe yaraje kwima ingoma ahagana mu mwaka w'1600, agabira mushiki we Nyabyinshi inkiga zombi. Urumva yari yimye ingoma, igihugu cyose kibaye icye, abwira mushiki we nyine yuko amugabiye ahari mu nkiga zombi, aho bitaga mu nkiga zombi kera mbere ya Jenoside. Hari Gisenyi, Ruhengeri na Byumba na Kibungo. Icyo gihe hitwaga Gisenyi, Ruhengeri, Byumba na Kibungo, niho hitwaga mu nkiga zombi. Nyabingi rero yamaze kuba igihangange, niko kuyobokwa yiyita Imana Nyabingi. Reka turebe uko Nyabingi itoranya bikoresha, babitaga nyine ngo ni intore za Nyabingi. Impamvu babitaga intore nuko ariyo ibatora, ntabwo ari umuntu uhaguruka ngo ajye gushaka Nyabingi, ahubwo yo niyo yitorera bikoresha. Kimwe nuko niyo yihinduye Imana, nabwo niyo yitorera abikoresha. Intore rero za Nyabingi zatorwaga cyane cyane mu bakobwa. Uwo zabaga zitangiye gutora, icyamumenyeshaga abantu, ntabwo yakundaga kwifata nk'abandi. Yaterwaga no guhinda umushyitsi, hakaba n'igihe yikubita hasi, babona rero yikubise hasi bagahamagara umupfumu. Umupfumu akababwira ati uyu muntu yafashwe na Nyabingi, cyangwa akavuga ko yafashwe na Biheko. Akavuga ati nimuzane tubyukurutse, maze Biheko akunde amubohore. Kubyukurutsa ni nko kuyitaramira, gutaramira iyo Nyabingi kugira ngo iyo Nyabingi mubohore. Ngira ngo no muri iki gihe muzabyitegereze, abo zikoresha ziyise Imana, icyo kintu cyo guhinda umushyitsi ni ikimenyetso gikomeye. Uzajya ubona zibakaraga ndetse banasimbuke, bona bakora ibintu bidasanzwe, mbese ubona bakoresha imbaraga zirenze iz'umuntu. Ubona nyine ko hari ikindi kintu kirimo kibakoresha, bo bakabyita Imana, ariko mu by'ukuri nta Mana ishobora gukora kuriya, byo ntibibaho. Hakabaho ubwo uwo muntu atwarwa ku buryo butangaje, abantu bagatangara nyine babona ari ibintu bidasanzwe, bakabona arahagurutse akazamuka agahagarara mu kirere nta kintu ahagazeho. Ibyo Nyabingi rwose zirabikora. Akagumayo, cyangwa se agafatwa n'ibirwara binyuranye, ibirwara bidasanzwe kandi bidasobanutse, indwara zidashobora kuvurwa n'abaganga. Muri icyo gihe mbese indwara yavuye kuri Nyabingi nta muganga ushobora kuyivura. Hakaba n'igihe barwara ibisebe
kandi ibyo bisebe byakira ntihagire inkovu zisigara ku mubiri we. Ingoro rero za Nyabingi, iyo Nyabingi nyine bavuga ngo agiye kubyukuruka kuvuga, zahungabanwaga n'umuyaga ku buryo umuntu atashobora, nta bantu bashobora gukora ibyo bintu. Umuyaga mwinshi cyane uteye ubwoba. Igihe rero Nyabingi yamaze kwigira umutegeka w'iyo ntore ye, intore ikagwa ikaboroga, ikazana urufuro, amaso akazamo ibishirira, akavuga amagambo atumvikana. Ari byo muri iki gihe iyo bikorwa n'abikoresha yiyitira izina ry'Imana bita ngo ni ukuvuga mu ndimi. Muri iki gihe babyita ngo ni ukuvuga mu ndimi, kuko nyine uwo muntu aba avuga ibintu abandi bantu badashobora kumva. Ubwo rero icyo gihe bahitaga bavuga bati iyo ni Nyabingi yamugezemo, ni Nyabingi irimo ivuga, kandi koko nibyo ntabwo ari uwo muntu wabaga avuga, ahubwo ni Nyabingi yabaga ivuga muri we. Ndagira mukurikire neza kandi ibyo bimenyetso muzagende mubireba, ko ubukristu ntabwo ari ukugenda buhumye. Ubukristu ni ugushishoza. Ibyago dufite muri iki gihe abantu benshi bafite ni uko ikintu cyose cy'isi Imana, kumva ikintu cyose kimuvugisha kikamubwira ngo ndi Imana, uhita wiruka udashishoje ngo urebe itese iri jwi ni iry'Imana, ese bikimbwira gukora Imana yabikora. Nk'ubu hari ibintu bijya bintangaza, namwe muzabishishoze muzambwire. Iyo turebye mu isezerano rya kera, usanga Imana yari yarahaye itegeko Abayahudi ko umugore wasambanye bazajya bamutera amabuye kugeza apfuye. Ari nacyo cyatumye igihe cya Yezu bamuzanira umugore wasambanye bamubaza niba bagomba kumutera amabuye. Ariko muri iki gihe turimo, ugasanga abantu baratanga ubuhamya ko Imana yatangiye kubakoresha ari abasambanyi, ari indaya ruharwa. Ikabasanga muri ubwo burayi, ikabakoresha, ikabatuma, ikabanyuzamo ubuhanuzi. Ukibaza utese Imana ya kera yarahindutse? Ese Imana yarahindutse ntabwo ikiri ya yindi y'Abayisirayeli yangaga ubusambanyi? Noneho Imana yageze aho ikunda ubusambanyi ku buryo abasambanyi ari bitoramo abituma. Icyo kintu muzagitekerezeho, ugifiteho ubushishozi azakimbwire, ambwire niba Imana yarahindutse ku buryo isigaye ikunda ubusambanyi. Kuko njye mba numva ari byo bamamaza, kugira ngo hari abantu bose kugira ngo bahure n'Imana bagomba kunyura mu busambanyi. Ikindi nyine muzabona, muzasanga benshi nka kuriya nyine ubona Nyabingi banza kubateza ibirwara bidasobanutse, ibigeragezo, ibiki abishaka gutora, n'uyu munsi abitora ariko yiyitira izina ry'Imana, ibanza kubateza ibyo bintu ikabahondagura, noneho yageraho ikabibakuraho, noneho igatangira kubakoresha. Imikorere yayo ni imwe. Ikiba yahinduye ni ukwiyitirira izina ry'Imana, ku buryo rero bikurikiye wamenya niba koko uyu muntu akoreshwa na Nyabingi y'isi Imana cyangwa akoreshwa n'Imana. Muzabikurikirane muzabibona. Hari rero n'abajya guhangwaho na Nyabingi bakabanza bagatumbama, ntibavuge, bakamba nk'ibiragi, mbese agahinduka ikiragi. Ugasanga barazerera ku misozi, ndetse bamwe bakaba abasazi. Hari n'abo muzajya mwumva nyine babaha ubuhamya yuko Imana yabanje kubagira abasazi hanyuma ikabakoresha, ariko iba ari iyo Nyabingi, kuko imikorere yayo niyo.
nyuma ugasanga hari n'abandi babwejagura nyine bavuga amagambo adasobanutse kuko aba yamaze kuba Nyabingi iba yamugezemo atakikontorora ari imukoreramo ibyo ishaka. Hakaba n'ubohwa akamugara akaba ikimuga Nyabingi zaramumugaje, hanyuma zikazamukuraho ubumuga akazikorera. Basanga yari yarahinamiranye adahaguruka, ariko igihe zizashaka kumukoresha agahaguruka akagenda nk'abandi, kugira ngo nyine zerekane icyo ziba zigamije ni ukwerekana ububasha bwazo, kugira ngo abantu baziyoboke. Ko niba umuntu yari ikimuga atagenda, bajya kubona bakabona arahagurutse aragiye, nta mpamvu yo kugira ngo batayoboka ubwo bubasha. Icyo gihe rero kubera ko Nyabingi nyine yakoraga ku mugaragaro, uwo muntu yarahagurukaga avugaguzwa nyine avuga Nyabingi kugira ngo nyine abantu bayiyoboke. Ariko uyu munsi kuko yihisha ikiyita Imana, yatangiye kuvugaguzwa nyine avuga Imana. Babibona rero muri icyo gihe bakavuga bati uyu muntu nta kindi arwaye kitari Nyabingi. Bayita bamwe bayitaga Nyiramubyeyi, bakavuga bati Nyiramubyeyi yamutoye amugira uwayo. Bahitaga babimenya nyine ko uwo yabaye intore ya Nyabingi. Ikigaragara mu mikorere yayo, aho itandukaniye n'iyo y'isi Imana, aho itandukaniye n'Imana yo mu ijuru, Imana yo mu ijuru nta gahato ikoresha, igukoresha ku bushake, ikagutuma yitonze nta n'amashagaga. Ariko Nyabingi yo ikoresha imbaraga ku buryo nabikoresha yiyita Imana itabura kubahondagura. Erega ibigomba kubahonda nyine kuko ntiyababyaye. Bari abapagasi bayo baba bagiye kuyihakwaho, icyo gihe rero abahonda. Hari imbyino rero bakundaga kuyibyinira, ndayisubiramo kugira ngo mwumve nyine imigambi yayo iba ifite, muzajya mwumva niyo y'isi Imana ko ivuga ibyenda gusa nabyo. Imbyino babyiniraga Nyabingi bayiririmba iyo babaga bazanye amaturo yo kwitura. Babyinaga bavuga ngo nimuririmbire Imana, kuko Nyabingi bayitaga Imana n'ubundi. Nimuririmbire Imana, utaririmbira Imana bamurimbuza ifuni. Bakavuga ngo Yema Kaguriro mwene Karenga, nimuririmbire Imana, utaririmbira Imana bamurimbuza ifuni. Yema Kaguriro mwene Karenga. Urumva no kuvuga ngo wanze kuririmbira Imana nyine bamwice, bamumena umutwe, kuko Nyabingi nyine nuko niyo yigize Imana. Rero nibwo usanga ivuga iti abatanyobotse nzabarimbura, nzabica, nzabateza ibiki. Muri iyi minsi ngira ngo murabizi iyo yirirwa yitotomba ngo izateza, ngo yateye akabuye ngo izatera ikibuye, bizarimbura abantu. Mujye mumenya icyo kintu cyari cyo, kuko Yezu Kristo niba yaratubambiwe, ntabwo yatubambiwe ngo aturimbure. Ntabwo yananiwe kuturimbura ari mu ijuru mbere yuko apfa, kuko ntekereza yuko nabwo icyamuzanye n'ibyaha byinshi, ntabwo yazanywe n'intungane. Yabonaga ibyaha byarenze isi, we yemera kubabara no gupfa mu mwanya wacu. Yaba rero ari umwicanyi nk'uko Nyabingi yigize Imana igenda ibwira abantu, yari kwigumira mu ijuru, yari kuvuga ijambo rimwe abari ku isi bose bagapfa. Ati iyo waza kubabara no gukubitwa no kubambwa,
ntabwo rero uyu munsi wansobanura ngo nyuma yo kubambwa kwe ngo nyuma yo kubambwa kwe noneho nibwo atekereje kwica abantu. ubwo se yaba yarapfiriye iki? Yaba yaraje gupfa kubera iki? Tujye tubitekereza tubyumve ibibazo tese uyu ni Yezu koko wapfiriye abantu. Nanone muzasome muri Ezekiyeli 33 murambisubiramo. Imana iravuga ngo sinshaka urupfu rw'umunyacyaha, nshaka ko yisubiraho. Ariko nyabingi yo yigize Imana yiravuga iti abanyabyaha bose ngomba kubarimbura. Kandi Imana yo mu ijuru ivuga iti sinshaka urupfu rw'umunyacyaha. Shitani rero ibereho nyine kuvuguruza Imana, yiyita Imana kugira ngo ijijishe abantu, ivuguruza Imana. Nanone iyo babaga barimo bayiterekera, iki ni ikintu gikomeye abantu batazi muze kucyumva, gihura n'icyo nababwiye yuko abanyarwanda bakundaga Imana, ibigirwamana byose nubwo byaje ariko ntibigeze babyita Imana yo mu ijuru. Iyo bayiterekeraga baravuga bati, nabwiye ko Ryangombe iyo bayiterekeraga baravuga ngo kagira Imana Ryangombe. Nyabingi nayo iyo bayiterekeraga baravuga ngo uragahorana Imana y'u Rwanda. Babwiraga Nyabingi ngo uragahorana Imana y'u Rwanda, uragahorana Imana Nyiramubyeyi. Nyabingi niyo bitaga Nyiramubyeyi. Uragahorana Imana Nyiramubyeyi, Ruhanga rwiza, Nyamugira ubutangwa, Ruhanga ruhazwe amaraba, Biheko Nyirabiheko, Nyamugendana urutambi n'utubande twuzuye imbyeyi, Rukana amaguru Rwagahaya, Rwagahaya ka Murari, Biheko bya Ngobe, Abatake barataka, Bambaza Nyirubutaka, Nyamwumburukira mu mbibe, Imigondoro ikaramuka yaranguruye, Gituza gitera ubuhoro yaje, Mpunbi kwa Gahaya ka Murari. Dore intama nagutuye, ntuye Imana y'intama urashamire. Urumva ntabwo nubwo bayitaga Imana ariko baravuga bati hari indi Mana iri hejuru yayo. Cyo nababwiye ko abanyarwanda bemeraga Imana ku buryo nta kintu bemeraga ko kijya hejuru y'Imana. Nibi nubwo byabaga byabarushije imbaraga bakubita bakabiyoboka ku ngufu, kuko byose ari Nyabingi ari Ryangombe byose babiyobokaga ku ngufu nyine byabatesheje umutwe, ariko ntibigeze babyemerera ko ariyo Mana. Babyitaga Imana ariko bakavuga atoya hari Imana iri hejuru ya byose. Icyo kintu rero usanga abantu babeshya abandi yuko abanyarwanda wenda bigeze bakunda ibi bigirwamana. Ntabwo bigeze babikunda, babiyobokaga kubera ko byabazengereje. Kandi n'uyu munsi muzabaririze muperereze, n'abantu baracyajya mu bapfumu, kuko urabona abapfumu ahubwo bariyongera buri munsi kubera ko abantu bajyayo. Ariko kujyayo si ikindi, si uko babakunda mu by'ukuri, si uko babakunda. Uzarebe urabyuka ukajya mu misa ntawe uguhase. Sinzi ko hari umuntu urajya gusenga kubera yuko Imana yamushyizemo ingufu. Uretse iyo Nyabingi yita Imana nibwira abantu ko nibatajya kuyisenga ibarimbura, ariko Imana yo mu ijuru tuyisenga dutuje kandi ku bushake. Ariko bajya mu bapfumu ni ukubera yuko baba bazigirijwe, shitani zabateje ibirwara bidasobanutse, zabatwaye ibyabo zikabahindura abatindi, zikababuza kugira icyo bafata, zikababuza gushaka, zikababuza kubyara, zikababuza gutunga, mbese zikababuza ibitotsi ntibasinzire,
zikababuza amahoro yose, bakiruka bajya gushakisha, bakaziyoboka mu by'ukuri atari ukuzikunda, ahubwo bitewe n'ibyago zibateza. Bavandimwe rero, ndagira ngo mbereke ukuntu shitani abantu bagiye bayiyoboka kubera ibyago bikomeye yagiye iteza mu Rwanda. Hari ibyago bikomeye yagiye iteza kugira ngo bayiyoboke, kuko abantu babashuka yuko ibyo byo kubandwa, kureguza no guterekera ngo ari byo byazanaga amahoro. Mutega amatwi mumbwire niba ibyo ngiye gusoma ari amahoro byazaniye u Rwanda. Mu mwaka w'1890 kugeza mu mwaka w'1891 mu Rwanda ayo mashitani yahateje muryamo. Muryamo ni indwara yateye mu matungo, nyine bayoberwa iyo ariyo kubera ko itungo ryararyamaga rigapfa, nyine bahita bayita muryamo. Amatungo mu Rwanda arapfa arashira. Mu mwaka w'1907 kugeza mu mwaka w'1908 shitani zateje uburenge igihugu cyose. Indwara y'uburenge nayo bayitaga uburenge nyine kuko yafataga amatungo. Mu mwaka w'1920 kugeza mu 1927 hateye indwara yitwa iragara. Iragara nyine nuko yaragarikaga amatungo yose. Nanone muryamo yongera gutera mu mwaka w'1934 kugeza mu mwaka w'1935. Mu mwaka w'1936 kugeza mu mwaka w'1937 hatera indwara yitwa amashuya. Izo ni indwara zateye mu matungo zizengereza igihugu. Iyo rero byagendaga gutya, buri ndwara iyo yateraga ikazengera, barahagurukaga bakaraguza, bagaterekera, mbese bakazihakwaho, bazihakwaho, iyo ndwara zikayikuraho kubera ko bazihatsweho. Mbese nibwo buryo zikoresha kugira ngo abantu baziyoboke. Ariyo ni indwara zateye mu bantu. Mu mwaka w'1893 kugeza mu 1894 hateye ubushita. Mu mwaka w'1916 kugeza mu mwaka w'1917 ubushita bwongeye gutera. Mu mwaka w'1917 kugeza mu 1918 hateye muyaga. Inzara yitwa muyaga. Muyaga nanone yongera gutera mu mwaka w'1935 kugeza mu 1936. Nanone mu mwaka w'1945 kugeza mu mwaka w'1946 hatera ibihara. Muyaga ntabwo ari inzara, ahubwo nayo ni indwara. Indwara yitwa muyaga yateye kabiri. Hatera n'ibihara. Hari n'inzara zikomeye shitani yateje kugira ngo nyine abantu bayiyoboke. Ndagira ngo mwumve abajya bababwira ko babeshya ko abantu bakibandwa, bakiraguza, bagiterekera ariko abanyarwanda bari bafite amahoro. Mumbwire niba aya ari amahoro. Inzara n'amapfa byateye mu Rwanda.
mu mwaka w'igihumbi magana inani mirongo cyenda hateye inzara bayita muhata ibicumuro. Inzara yitwa muhata ibicumuro. mu mwaka w'igihumbi magana cyenda na kabiri kugeza igihumbi magana cyenda na gatatu hateye inzara yitwa ruyaga. mu mwaka w'igihumbi magana cyenda na cumi na karindwi kugeza igihumbi magana cyenda na cumi n'umunani hatera inzara yitwa rumanura. Rumanura bayitaga nyine rumanura imbaba. mu mwaka w'igihumbi magana cyenda makumyabiri na kane kugeza igihumbi magana cyenda makumyabiri na gatanu hateye inzara yitwa gakwegi. mu mwaka w'igihumbi magana cyenda makumyabiri na karindwi kugeza igihumbi magana cyenda makumyabiri n'umunani hateye inzara yitwa rwakayihura. mu mwaka w'igihumbi magana cyenda mirongo ine na kabiri kugeza igihumbi magana cyenda mirongo ine na kane hateye inzara yitwa ruzagayura. bayitaga ruzagayura imbaga, wenda niyo namenye cyane kuko numvaga bayivuga cyane ku buryo abantu ndibuka hari umusaza wambwiye ko icyo gihe cya ruzagayura kuko yatewe n'amapfa izuba ryinshi, ko abantu bapfaga ugasanga ku misozi yose abantu bararambaraye, inka nazo kubera ko nta bwatsi zashoboraga kubona harumye zaryaga imirambo y'abantu ku buryo ngo bazajyaga kuzikama bakazikama amaraso. bavandimwe rero murumva ibyo byose Sekibi yagiye iteza abantu kugira ngo bayiyoboke, ariko abakurikiye inyungu zabo cyangwa n'ibindi ntazi ibyo ari byo bakabeshya abantu yuko muri icyo gihe cyo kubandwa no kuraguza no guterekera ngo ari bwo mu Rwanda hari amahoro. mumbwire niba ayo ngayo yari amahoro koko twakwishimira ko tuyagarukamo, ko twongera kuyabamo, kuko nyine shitani ikoresha agahato. n'uyu munsi yita Imana ikizakubwira ko ikikubwira ngo ni Imana ari shitani, uzumva agahato kigukoresha. nta neza igira, nta mpuhwe igira, nta rukundo igira, ibyayo ni agahato. nudakora iki ndakumena, nutakora iki ndakurimbura, n'ukurimbura. ariko Yezu yarayitsinze. mu kiganiro gitaha tuzareba cyangwa kizakurikiraho, dushobora kugishyiraho bidatinze, tuzareba uburyo bwo kubohoka kuri biriya bihango na ziriya ngoyi zose igenda ibohesha abantu, kugira ngo dushobore kuyitsinda, kuko ntabwo wayirwanya ukiboshye. kugira ngo uyirwanye ugomba kubanza ukabohoka, wamara kubohoka ukayirwanya. reka rero nk'uko bisanzwe dusoze twifatanya n'umubyeyi Bikira Mariya n'abamarayika n'abatagatifu mu gusenya ububasha bwa Sekibi n'imitego yayo, kugira ngo Sekibi itsindwe mu izina rya Yezu. izina rya Yezu rihabwe ikuzo mu ijuru, ku isi n'ikuzimu baripfukamire, kuko ari izina riri hejuru y'amazina yose, rikaba riri hejuru y'icyitwa ikinyabubasha cyose n'icyitwa igihangange cyose. ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, amina. isengesho ryo kwicuza ibyaha. Nyagasani, ibyaha nakugiriye byose ndabyanze ko binteranya nawe bikadutandukanya, ari wowe ntunguka ndengera iteka, kandi ndabyangira ko byicishije Yezu Kristo umwana wawe ukunda. Data ubinkize, sinshaka kubisubira, ndashaka kuba uwawe. amina. ngwino Roho Mutagatifu usanganye imitima kwemera bagukunde, wohereze Roho wawe byose bibe bishya, n'isi izabone guhinduka. dusabe. Mana wamenyesheje kwemera Roho Mutagatifu, turagusaba kubwirizwa nawe gukunda ibitunganye no kunogerwa nawe iteka, ku bwa Yezu Kristo umwami wacu. amina.
ndagusingiza dawe nyir'ubutagatifu kuko waremye muntu umurema mu ishusho ryawe, umurema mu rukundo rwawe, umushyira hano kuri iyi si. Dawe nyir'impuhwe, ndagusingiriza yuko muntu amaze gucumura utamuciye nk'uko waciye Rusiferi, ahubwo wemeye gutanga umwana wawe w'ikinege Yezu Kristo kugira ngo abe incungu y'ibyaha bya muntu. Ndagusaba rero ngo impuhwe zawe zimanukire mu mitima, mu bwenge, muri roho n'imibiri by'abatuye isi, kugira ngo bose basobanukirwe urukundo bakunda, kandi uduhe ubushishozi, ubwenge n'ubuhanga, kugira ngo dushobore gutandukanya shitani yitira izina ryawe, tuyitandukanye nawe. Mubyeyi impuhwe Bikira Mariya, ndagutumiye kugira ngo uzufatanye natwe gukandagira no kumena umutwe wa Sekibi, tuyimeneshe tuyirohe mu nyenga y'umuriro, kugira ngo izina rya Yezu rihabwe ikuzo mu ijuru, ku isi n'ikuzimu baripfukamire. Nyagasani Yezu Kristo nyir'impuhwe, ndagusanga urambure ikiganza cyawe ku bana bawe bose bateze amatwi iki kiganiro n'imiryango yabo, kugira ngo bamanuremo imbaraga n'ububasha, ubutwari, ubudacogora n'ubudahangarwa, bashobore gutsinda ibigeragezo, ibishuko n'imitego ya nyakibi. Ndagusaba kugira ngo bahe urumuri rwawe rubamurikire, rwirukane umwijima mu mitima, mu bwenge, muri roho n'imibiri yabo, kugira ngo bose bahagurukire rimwe kurwanya ikibi kandi bagitsinde. Dusenye imitego ya Sekibi mu gihugu cyacu no ku isi yose, kugira ngo isi yose igire amahoro, ibyishimo n'umunezero. Nyagasani Yezu, ndakwinginga ngo urambure ikiganza cyawe ukize abarwayi barwaye indwara z'umubiri, abarwaye imigongo idakira, abarwaye imitwe idakira, abarwaye ubwoba, abarwaye agahinda, abarwaye amakanseri, abarwaye sida, abarwaye ibituntu, abarwaye kanseri z'ibihaha, abarwaye kanseri z'amara, abarwaye kanseri z'ubwonko, abarwaye coronavirus, abarwaye amavirusi anyuranye, abafite ibibazo byabuze ibisubizo ubasubize, abafite ibibazo bidasobanutse ubihe umurongo, abijujutaga ubahe gusingiza Imana Data, abahoraga baganya ubahe ibyishimo, ababuze ibitotsi ubahe gusinzira, abahoraga baribwa umubiri wose ubahe gutuza. Ndagusaba Nyagasani Yezu kugira ngo ukize abarwayi bose, ari abari mu bitaro, ari abari mu ngo zabo, ari abari hirya no hino ku isi, ari abakwemera ari n'abatakwemera, kuko ntabwo waziye intungane. Nyagasani Yezu niwe watubwiye uti ntabwo nazanywe n'intungane, ahubwo nazanywe n'abanyabyaha. Ari abaguye n'abayobye, ari abayobagurika mu kwemera, bahora bakora hirya no hino batagira aho bashinga ibirenge, ari n'abayobejwe na Sekibi, abo bose Nyagasani ubakize indwara zose zibabangamiye, ubakize ubukene bubabangamiye, ubakize agahinda kababangamiye. Nyagasani Yezu, ndakwinginga kugira ngo abafite ikibazo cy'umuhamagaro nabo ubereke, ubinjize mu muhamagaro wabo, ari abo wageneye gushaka ubaha uburyo bwo gushaka, ubereke abo wabageneye bagomba gushakana, ari abo wageneye kukwiyegurira ubamurikire babone inzira banyuramo yo kukwiyegurira. Ndagusanga urambure ikiganza cyawe ku ngo z'abashakanye, kugira ngo abendaga gutandukana ubasubiranye, ubahe kongera kunga ubumwe, abatandukanye nabo bahuze, kugira ngo bose bahurire mu mutima wawe,
basingiza Imana Data. Nyagasani Yezu, ndagusanga ukemura ibibazo byose biri mu ngo z'abashakanye, usubize ibibazo by'urubyiruko n'iby'abana bato, usubize ibibazo by'imfubyi n'abapfakazi, kugira ngo abo bose Nyagasani ubacubize mu nyanja y'impuhwe zawe, maze ubuhagireho ubusembwa bwose, babengerane ikuzo ryawe imbere y'Imana Data umushobora byose. Ndagusaba Nyagasani Yezu, kugira ngo amaraso n'amazi byavutse mu mutima wawe igihe watikurwaga icumu ku musaraba, nk'uko amaraso n'amazi byavuyemo byakijije umusirikare wari ugutikuye icumu, bikaba ari ikimenyetso cy'uko utari umwicanyi ahubwo uri umukiza ugakiza n'abishi bawe. Ayo maraso n'amazi byavutse mu mutima wawe bimanukire ku bana bawe bose, abari barabaye ba rutare batahindukaga bibahindure, kuko n'uwo musirikare yarahindutse. Abari badasobanukiwe inzira y'ukuri basobanukirwe. Amaraso n'amazi byavutse mu mutima wawe bisukura ubwenge, imitima, roho n'imibiri y'abatuye isi. Kandi ndagusaba Nyagasani Yezu Kristu, kugira ngo uvuge ijambo rimwe gusa intambara zose zaberaga ku isi n'izatutumbaga zihagarare. Uvuge ijambo rimwe gusa inzara n'ubukene bihagarare. Ndagusanga uvuge ijambo rimwe gusa imigambi yose ya Sekibi yo guteza ibyorezo ihagarare. Uvuge ijambo rimwe gusa ibikorwa by'ikuzimu no mu nyenga bihagarare, kugira ngo izina ryawe rihabwe ikuzo. Icyitwa ivi cyose kigupfukamire, icyitwa ururimi kigusingize. Ndakwinginga Nyagasani Yezu ngo ububasha bwawe butumanukireho, kugira ngo mu izina ryawe dusenye imitego n'ubugome bya roho mbi, tuzimeneshe tuzirehe mu nyenga y'umuriro. Izina ryawe rihabwe ikuzo mu ijuru, ku isi n'ikuzimu baripfukamire. Sekibi, mu izina rya Yezu Kristu ndakwirukanye uve muri abo bana b'Imana ujye mu nyenga y'umuriro. Mu izina rya Yezu Kristu ndakwirukanye bavemo ujye mu nyenga y'umuriro. Mu izina rya Yezu Kristu ndakwirukanye bavemo ujye mu nyenga y'umuriro. Indwara zose wabatezaga ndazirukanye mu izina rya Yezu Kristu. Ububasha bwawe bwabagendagamo ndabwirukanye mu izina rya Yezu Kristu. Ububasha bwawe bwabatezaga ubukene ndabwirukanye mu izina rya Yezu Kristu. Ububasha bwawe bwabatezaga agahinda ndabwirukanye mu izina rya Yezu Kristu. Ububasha bwawe bwababuzaga gusinzira ndabwirukanye mu izina rya Yezu Kristu. Ububasha bwawe bwabatezaga imitwe idakira ndabwirukanye mu izina rya Yezu Kristu. Ububasha bwawe bwabatezaga imigongo ndabwirukanye mu izina rya Yezu Kristu. Ububasha bwawe bwabatezaga amakanseri ndabwirukanye mu izina rya Yezu Kristu. Ububasha bwawe bwatezaga indwara zidasobanutse ndabwirukanye mu izina rya Yezu Kristu. Ububasha bwawe bwaryanishaga abagore n'abagabo ndabwirukanye mu izina rya Yezu Kristu. Ububasha bwawe bwabuzaga abasore n'inkumi gushaka ndabwirukanye mu izina rya Yezu Kristu. Ububasha bwawe bwatezaga agahinda imfubyi n'abapfakazi ndabwirukanye mu izina rya Yezu Kristu. Ububasha bwawe bwabuzaga amahoro ku isi ndabwirukanye mu izina rya Yezu Kristu. Ububasha bwawe bwatezaga intambara ndabwirukanye mu izina rya Yezu Kristu. Ububasha bwawe bwatezaga inzangano, ishyari, amatiku, irondakoko n'irondakarere n'irondaruhu ndabwirukanye mu izina rya Yezu Kristu. Ububasha bwawe bwatezaga ubwoba n'agahinda ndabwirukanye mu izina rya Yezu Kristu. Ububasha bwawe bwihinduraga Imana ndaburimbuye mu izina rya Yezu Kristu. Abo wari warigaruriye wiyita Imana ndabakwambuye mu izina rya Yezu Kristu. Imitima yabo ndayibohoye mu izina rya Yezu Kristu. Ubwenge bwabo ndabubohoye mu izina rya Yezu Kristu. Imibiri yabo ndayibohoye mu izina rya Yezu Kristu. Genda ujya mu nyenga mu ruseki, uri igicibwa, uri ikivume, uri ikivume, uri ikivume, uri ikivume, uri ikivume. Imana Data yaraguciye, Imana Mwana yaragutsinze. Shitani uri we wese, waba Nyabingi, waba Ryangombe, waba Bazimu, waba Ibitega, waba Mahembe, waba Magini, waba Barangi, waba Kanyaga, waba Mwikorezi, waba Zunguruka, waba Ndwara, waba Giteru, waba Gitwaro, waba ububasha bwo mu kuzimu, waba ububasha bwo mu nyenga, icyo uri cyo cyose ndakwirukanye mu izina rya Yezu Kristo wagutsinze. Ntugire umuntu ujyamo, ntugire inyamaswa ujyamo, ntugire itungo ujyamo, ugende ujya mu nyenga y'umuriro.
imigambi yawe yo guteza indwara z'ibyorezo ndayishenye mu izina rya Yesu Kristo. Imigambi yawe yo guteza indwara z'ibyorezo ndayishenye mu izina rya Yesu Kristo. Imigambi yawe yo guteza ubukene ndayishenye mu izina rya Yesu Kristo. Imigambi yawe yo guteza ubukene ndayishenye mu izina rya Yesu Kristo. Imigambi yawe yo guteza intambara ndayishenye mu izina rya Yesu Kristo. Imigambi yawe yo guteza intambara ndayishenye mu izina rya Yesu Kristo. Gahunda zo mu kuzimu zose ndazishenye mu izina rya Yesu Kristo. Gahunda zo mu nyenga zose ndazishenye mu izina rya Yesu Kristo. Inganda zawe wakoragamo ibyorezo ndazitwitse mu izina rya Yesu Kristo. Inganda zawe wakoragamo ibyorezo ndazitwitse mu izina rya Yesu Kristo. Inganda zawe wakoragamo amarozi ndazitwitse mu izina rya Yesu Kristo. Abarozi bose ndababohoye mu izina rya Yesu Kristo. Abapfumu bose ndababohoye mu izina rya Yesu Kristo. Ububasha bwawe bwabakoreshaga ndabwirukanye mu izina rya Yesu Kristo. Mwirukanye mu bapfumu bose, mwirukanye mu barozi, mwirukanye mu bajura, mwirukanye mu basambanyi, mwirukanye mu bicanyi, mwirukanye mu bicanyi. Ubugome bwawe bwose ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Ndakwirukanye, ugenda ujya mu nyengamuro, ntugire umuntu ujyamo, ntugire inyamaswa ujyamo, ntugire itungo ujyamo, ugenda ujya mu nyengamuro. Ndakwirukanye mu izina rya Yesu Kristo. Mwirukanye imbere y'Imana Data ushobora byose wari mu ijuru n'isi. Mwirukanye imbere y'Imana Mwana wacunguye abantu. Mwirukanye imbere ya Roho Mutagatifu. Mwirukanishije ububasha bw'umusaraba wa Yesu Kristo yabambweho. Mwirukanishije ikizingo cy'amahwa Yesu Kristo yatamirijwe. Mwirukanishije ingano Yesu Kristo yakubiswe. Mwirukanishije ukwemera kwa Kiliziya imwe Gatolika itunganye kandi ishingiye ku ntumwa Kristo ubwe yigarura amenye amaraso ye. Kende shitani ndakwirukanye mu izina rya Yesu Kristo. Imitego yose wategaga Kiliziya ndayishenye mu izina rya Yesu Kristo. Imitego wategaga abayobozi ba Kiliziya ndayishenye mu izina rya Yesu Kristo. Imitego wategaga abayobozi ba leta ndayishenye mu izina rya Yesu Kristo. Imitego wategaga abayobozi ba leta ndayishenye mu izina rya Yesu Kristo. Imitego yose wategaga ku isi ndayishenye mu izina rya Yesu Kristo. Isi yose ndayikwambuye mu izina rya Yesu Kristo. Isi ni ya Yesu Kristo wayibambiwe. Isi ni ya Yesu Kristo wayimeneye amaraso. Isi ni ya Yesu Kristo wayicunguye. Isi ni ya Yesu Kristo wayicunguye. Isi Imana Data yari itugabiye. Nta burenganzira ifiteho. Genda ujya mu nyengamuriro kandi ntuzayigarukeho ukundi. Genda ujya mu nyengamuriro kandi ntuzayigarukeho ukundi. Genda ujya mu nyengamuriro kandi ntuzayigarukeho ukundi. Mana Data nyir'ijuru, ndakwinginga ngo urambure ikiganza cyawe ku batuye isi bose, abayobozi n'abayoborwa, abayobozi ba Kiliziya n'abayobozi b'amareta. Urambure ikiganza cyawe ku biremwa byawe byose, ku nzuzi, ibiyaga n'inyanja, ibiguruka mu kirere n'ibikururuka mu nyanja. Urambure ikiganza cyawe ku bimera, ku butaka, ku kirere no ku byo waremye byose, ukabirema ari byiza, kugira ngo bimanure impuhwe zawe zibisukure, zibikureho ubwandu bwose se kibi yabyanduje, kugira ngo byongere kubengerana ikuzo wabiremanye. Ndagusaba dawe nyir'ubutagatifu ngo urambure ikiganza cyawe ubihe umugisha, umugisha abatuye isi bose, umugisha ibyaremwe byose, umugisha wawe udutagatifuze, umugisha wawe uturinde, umugisha wawe udukomeze, umugisha wawe uzatugeze mu ngoma y'ijuru. Mubyeyi impuhwe Bikira Mariya, ndagusaba ngo udutwikirize igishura cy'ubusugi bwawe, uturinde imitego ya nyakibi, utube hafi, uturengere, udusabire, kugira ngo dushobore gutsinda nk'uko Yesu Kristo yatsinze. Bikira Mariya nyir'impuhwe, wibuke ko ntawigeze kumva ko washubije inyuma waguhungiyeho, agutakambira ngo umurengere umusabire. Nicyo gituma nkwizera, ndakugana nkuganyira ngo umpagarare uko ndi umunyabyaha. Mubyeyi umukiza, ntibirengagize ibyo nkubwira, ubyumve ubyiteho. Amina. Dawe uri mu ijuru, izina ryawe ryubahwe, ingoma yawe yogere hose, icyo ushaka gikorwe munsi nk'uko gikorwa mu ijuru. Ifunguro ridutungura iduhe none, utubabarire ibicumuro byacu nk'uko natwe tubabarira abaducumuyeho, ntuduterane mu bitwoshya, ahubwo udukize icyago. Amina. Kuko ubwami n'ububasha n'ikuzo ari ibyawe Nyagasani iteka ryose. Amina. Niyubahe Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu nk'uko bisanzwe iteka, nibubahe n'ubu n'iteka ryose. Amina. Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amina. Amahoro ya Kristo mukomeze mubane na Yezu na Bikira Mariya. Imana ibarinde, ikomeze kubana namwe.